deme naragowe gusa ibi bintu byose niga hari buruse nzabona ariko reka njye kureba mwana afunze ndebe nimba hari icyo yamarira. Kutagiye ku ishuri byagenze bite aya masaha? Tonto wingora pe ubu nkanjye deme ndiga ngo bigende gute? Erega urabishoboye deme. Icya mbere ugomba kumenya yuko atari Minerval. Icya mbere ni ubushake bwo kwiga, icya kabiri ni ugutsinda. Genda wige n'utsinda humura uziga kuko ubu ngubu ahangaha nkora amafaranga make mpembwa nishyuraho na buruse nanjye nigiyeho, ayo nzishyura niyo azavamo inguzanyo nawe bazaguha.